kuryama mutinze kandi mukabyuka kare ibya kare agakungu n'abakozi bahanze habo mishaka kandi mujye mujya mu mafilime no kuganira rega kazi mwakarangiye bose nakundi tutagira rwose umuntu wajye ara muri magazi yasanga imyenda itasa nabi ubundi washatse ukuntu wikundisha kuri databuja kundo njye databuja ahubwo njyewe nkunda wowe nkunda wowe Ndaguhimbaje kuri Imana nyamana ndagushima ko uri gitagitsi by'amahanga data mwisa ndagushima ko waturinze muri rijoro tukaba tubyutse nge n'umuryango wanjye nta gikuba cyacitse data kakanya ndakwiyerekaho ngiye kwerekeza witeka Imana ngo intambwe zawe arizo sinyobora data ndakwereka umugabo wanjye ndakwereka n'umwana wanjye Dani witeka Imana ukomeze ubarinde kandi ubagirire neza witeka Imana utwongerere imigisha Data ndirukana imyuka mibi ya sekibi mu izina rya Yesu, myuka mibi y'umwijima ndirukana mu izina rya Yesu, myuka mibi y'umwiryane ndirukana mu izina rya Yesu, data ndakwiyereka amasaha nk'aya ngaya, data ngo unyobore intambwe zanjye aho ngiye, data unyobore aho ngiye mu masengesho, gahunda z'amasengesho tugiyemo zigende neza, witeka Imana ndakwereka na mamisheje uje kundeba, data ngo umurinde mu nzira aho agenda hose, witeka Imana nkweretse urugo rwanjye, witeka Imana ngo urugirire neza, witeka Imana ndakweretse ngo ndindire urugo, data njya guhora ku ngoma ndakwereka na papa wo mu rugo wacu aha ngaha data, ndakwereka umutware wanjye ngo umurinde ubusi umurinde kunywa inzoga umurinde kugenda mu ngeso mbi byose mu izina rya Yesu abadayimoni b'inyatsi ndabirukana mu izina rya Yesu abadayimoni b'ubusinzi ndabirukana mu izina rya Yesu witeka Imana abadayimoni b'uburaya ndabirukana mu izina rya Yesu witeka Imana ukomeze tugire neza kandi ubane natwe muri byose data byose ndigusabye nizeye ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amen
Lighthouse kwambaye neza uberewe utandukanye n'aba badamu nagega njya kureba nkategereza amasaha abiri yose nibyo gero rwo kubahiriza gahunda n'ibintu byanjye maze umuntu ari siko nagukerereje rwose nagwanye ndabona n'amasaha yacu Daciye mu cyana ndahira Ciao, ci sono un angelo. Non è che si vuole fare qualcosa. Ah, riconosco sangue di cosa ci sono. In genere, il sangue non è esaurito nel corso. Anima se. Dai, il corso è nato. Non si può fare. Non si può fare. Non si può fare. Non è che tu non sei.